umva ntagira umuntu uzonya kora muri urugo rwanje hago nari mu ndiri y'indara zose hasun bitse genda sonye ko ni ngegera zikandagira hanga King Daddy, Nagaru and Abgish. Rukum, we shan't such a Nagaru and Jazz and Buzz. Hakonako was this mayor, Uzoe, Muvuza, Jazeno Kudutashmut, Vatuza were a movie with us of Jow. That Mirenaza, this mayor. Jake and Rikova was an king, Mukogo and Jerry Hay. Now she is Nara and Yirijo. Niko, umaze kumpindura umukobwa ikirara bigeze hariya. Hasoni. This man. Sofia biruka nejo ejo nibwo yambwiraga ko atameranye neza na mukase. Ubwo rero ntago mbizi pe ntago nzana. Ubwo ibyo ari byose nta kintu tumva yuko icyo kirara cyo nta kiri hano. Wakomeza urugendo kagiye wajyaga cyangwa ugasubira iyo uvuye. Icyo birakureba. So iki tumvamo niki? Beep.
Amazina yanjye ni Twumwiza Sophie. Mfite imyaka 27. Mu myaka 5 ishize umuhungu witwa Mico Salma yarankunze. Nubwo njye nari narafashe icyemezo cyo kutazashaka. Salma nawe yanze gucika intege. Byasaga nk'utereto mu maso. Nk'uko mubibona ubu urukundo nanjye rwaje biraza ndetse biraza ari rwiza. Salma ko twabwibanije. Aracyana ndashaka kumaza gutegereza ibintu. Ndibaza niba ari njye wakeneye cyangwa akeneye kwemeza imbaga nyamwinshi yazanye imodoka. Akazuba wita Lady Speed ashaka kwigiranya na Lady Gaga umwe mu zo icyamamare. Uwo ni umugore wa papa. Papa yamuzanye na mugihe yamaraga gupfa. Uwo ni muka data. Cyakora ninjye wasabye papa kamurongora. Iyi ni inkuru y'ubuzima bwanjye. Umwiza Sophie. Guys, cheers, cheers. Hey. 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 Guys, Tumezenez. Aha. Mutuze. Ubu ngubu mbahaye ikaze. Murakaza neza mu muryango wo kwa Muneza. Oya, nako Sofia niwe ari buduhe niwe bari buduhe ikaze. Sophie. Je vais la mourir. Mexicaine. Ako se turi kumwe cyangwa? Sukuri mu mureza. Nawe kuko nakugombye kuri mukunzeka. Bese bya bindi leta mbibwira saro. Oh yes. Mhm. Singaho. Kagire inkuru. Sophie ngaho zo twibwirire. Ababwira babwira iki? Ako nanye mukunda inkuru. Sophie aretse akatubwiye. Aha. Yegose. Sophie. Mitobe ubundi ntwayihaza ubwo. Gate nzagushyira muri video yanjye ngiye kuzakora. Ndahira. Nukuri. Urabona mbese afitinga kuba yajya. Njye mba mbona yabishobora rwose. Ukoresha abantu bameze gute ubundi? Njye mba ndeba nyine ibyo nshaka byose yabyujuje. Ibyo ashaka. Ibyujuje. Nivugiraga. Hanyine nzaba hano. Ubufasha bwo kuyireba. Kutanga mana. Njima zira hadi mwe na chibazo. Uragura nizi. Raundi raza mwe. Raundi indi la hadi. Taiba seza nira. Ok. Esa tu. Hei. Hei. Sao? Ako mwa sindi kwa. Mwono mwanya wago nyo suka.
Je ne sais pas si tu Sophia, je suis là pour te dire que tu es là. Je suis là pour te dire que tu es là. Je suis là pour te dire que tu es là. King Daddy là pour te dire que tu es là. Je suis là pour te dire que tu es là. Je suis là pour te dire que tu nyokoyishwe na King Daddy. Ikibazo mfitanye na King Daddy kujya ngo gikemuke no kwenda twasubiza amateka inyuma cyangwa twasubiza ibi inyuma kandi urabizi ko ibyo ngibyo bidashoboka. Thank you.
Anyway.